na moro y'Imana n'imigisha yayo banyarwanda kazi banyarwanda bakunzi ba Rwanda Rugari TV na Rugari akadumo rwa mukomeye cyane kandi tubifurije gusoza umwaka neza wa 2022 no gutangira ubutaha 2023 mu mahoro n'umunezero mu byiza byose mwifuza twongera kubasaba twongera kubashishikariza gukora subscribe kuri Rwanda Rugari TV turabibona ko rwose murimo neza mukomeje kutwereka ko mudukurikira mukomeje kutwereka ko mukunda kandi muhagatira ibiganiro byacu mukore subscribe mukore share mukore like mukore comment ibitekerezo byanyu ku biganiro tubagezaho biba bikenewe cyane kuko biduha imbaraga abanyarwandakazi abanyarwanda abanyarwanda abanyarwandakazi Asuman niyo nambaza kuko bisanzwe tuje kuganira ku bimaze iminsi bivugwa uretse ko atari n'ubwa mbere si ubwa kabiri bizahora binavugwa ariko u Rwanda ruzahora baravuga mu Kinyarwanda ngo amagambo aragenda mu Gifaransa bavuga ngo les paroles s'envolent amagambo araguruka ariko kubirebana n'u Rwanda Rwanda rwahozeho ruriho kandi ruzahoraho banyarwandakazi banyarwanda tumaze iminsi twumva ibivugwa bijyanye n'inshingano z'umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame murabizi mu minsi ishize ibyavugiwe muri Amerika ibyo yabajijwe muri gahunda ze zisanzwe z'akazi umuyobozi w'u Rwanda ahagarariye u Rwanda ku isi ararugendera ibireba u Rwanda aba yiteguye kubisubiza no kubisobanura ndifuza ko tugaruka ku kibazo ahora abazwa buri gihe cyitwa Rusesa abagena Paul ariko by'umwihariko banyarwandakazi banyarwanda ngira ngo bagaragariza uburyo uriya mwana Karine Kanimba yabaye business yabaye igicuruzo cy'abazungu ngo yagiye mbere na mbere twibukiranye ko Karine Kanimba ntabwo Rusesa abagena Paul yamubyaye ni umwana adoptif ni umwana watiwe mu muryango ni umwana w'imfubyi igitangaje rero kinakomeye ari nacyo nshaka gutindaho muri iki kiganiro banyarwandakazi banyarwanda Paul Rusesa abagena byaramenyekanye yarabyivugiye byaragaragaye amahano yakoreye abanyarwanda abanyarwanda basize ubuzima bishwe n'umutwe w'iterabwoba yigambaga ko ashyigikiye abari bawugize bari kumwe nawe bagera kuri 20 ibi bintu barabivuze barabyemeye babisabiye imbabazi bagaragaje isi yose uburyo bari bayobowe na Rusesa abagena uburyo Rusesa abagena yirwaga azenguruka isi ashaka inkunga kandi akazibona akazoherereza bicanyi yarabereye umuyobozi hanyuma bakica abanyarwanda batagira umubare ibintu bikangirika uyu munsi ari mu maboko y'ubutabera bw'u Rwanda hanyuma abazungu bakajya hariya batiri muri kwe Rusesa abagena ari kugwa nkandi banyarwandakazi banyarwanda banyarwanda banyarwandakazi mutekereze by'umwihariko abanyamerika
miliyoni na miliyoni z'amadorari bahora bizeza isi yose ko biteguye kuzitanga kugira ngo kanaka umugizi wa nabi ibyihebe abicanyi bafatwe. Banyarwanda kazi banyarwanda, muribuka Osama bin Laden ahigwa bukware ku buyobozi bwa Barack Obama, uko byagenze mwarabibonye. Nubwo bamwe batanemera yuko ngo yaba yarishwe, ariko Abanyamerika bigambye yuko bamwishe. None se kuki batamufashe? Nibura ubungubu abari muri gereza nk'uko u Rwanda rwagombaga gukora ibishoboka byose kugira ngo umwicanyi Rusesa bagina Paul afatwe, none ubu akaba ari muri gereza, akaba ari mu maboko y'ubutabera bw'u Rwanda, ariko bakaba bagomba muri kure. Ni ikihe gihugu cyo ku isi cyabwiye Amerika ngo muramenye ntimwongere guhiga bukware Osama bin Laden? Ni iki? Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko zitarafunga gereza ya Guantanamo ikorerwamo iyicarubozo rirenze ukwemera, ariko uyu munsi kubera ko u Rwanda babona ko ari insina ngufi igomba gucirwaho urukoma n'uwo ari we wese, bati murekure Rusesa abageni. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, ibisubizo wahaye abakubazaga niko kuri, by'umwihariko igisubizo wabahaye kigira kiti kurekura Rusesa bagina Paul biragusaba cyangwa birasaba ko ufata u Rwanda, ufata igihugu, tera igihugu, tera u Rwanda ukarufata, hanyuma ukamurekura. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, wubahwe, wubahwe, kandi Abanyarwanda tukuri inyuma. Banyarwanda kazi, bakunzi b'u Rwanda, abenegihugu n'abanyamahanga barimo nabo Banyamerika n'abandi, turabizi ko harimo abakunda u Rwanda, abarwanga ibyo birabareba, abarushakira ikibi ibyo birabareba. Icyo twababwira ni uko u Rwanda rutazongera gupfa, kuko n'ubundi rupfa barabirebaga, abo bose birirwa bihisha inyuma y'ibyo ngibyo. Hanyuma kandi mu Kinyarwanda mbakira umugani uvuga ngo kubaho k'umushwi ntabwo ubikesha impuhwe z'agaca. Ntabwo u Rwanda ari agatubero, Amerika ifite ubudahangarwa bwayo, u Rwanda rukagira ubudahangarwa bwarwo. Joe Biden ni perezida wa Amerika, nyakubahwa Perezida Kagame ni perezida w'u Rwanda watowe n'Abanyarwanda nk'uko Biden yatowe n'Abanyamerika. Nta mpamvu rero ihari tunabakurira inzira ku murima rwose. Abanyarwanda turiteguye, nta mpamvu yo kuvogera ubusugire bw'u Rwanda, ubudahangarwa bwarwo, no kurugenera uko rugomba kubaho, kugenera Abanyarwanda uko bagomba kubaho, uko bagomba kuyobora igihugu cyabo, uko amategeko rwishyiriyeho akwiye gukurikizwa, uretse uko rwayashyizeho. Abanyamerika bamenye ibyabo, kimwe n'uko Abanyarwanda tugomba kumenya ibyacu. Abanyamerika batwubahe nk'Abanyarwanda nk'uko natwe twubaha Abanyamerika. Ni kimwe n'abandi b'Ababiligi, b'Abafaransa, b'Abadage, b'Abakanada. U Rwanda ni igihugu gifite ubudahangarwa, ni igihugu cyigenga, gifite ubwigenge. U Rwanda ni igihugu gifite ijambo mu ruhando mpuzamahanga, mu muryango w'abibumbye, mu muryango mpuzamahanga.
ibyo kwirwa abantu bakanga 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 nyako wa prezo wa republika nongere mbisubiremo nyako wa Paul Kagame abanyarwanda baragushigikiye nibo bagutoye urabyemera ushira mu bikorwa inshingano baguhaye full stop naho tugomba guhagarara ntihazagire uzagukanga Rwanda rurigenga uko ruri kose abanyarwanda uko bari kose barigenga kandi bariyubaha kimwe n'uko ubaha abandi abandi rero nabo bagomba kububaha nta ugomba kutugenera uko tugomba kubaho nta ugomba kudushyiraho igitutu kugira ngo dukore ibyo ashaka tawe dutegetswe kunezeza kimwe n'uko natwe nta duteka kutunezeza Rwanda rwikorutse sabagina kubigize mukuru w'igihugu cyacu banyarwanda kazi banyarwanda nyakuba Perezida Kagame yabivuze neza rusesa bagina nari kurwa hanyuma se abo yashoye mu bwicanyi mu bugizi bwa nabi mu kugira nabo abanyarwanda mu kwica abanyarwanda biragenda gute u Rwanda rufite ubutabera rufite ubudahangarwa rufite amategeko arugenga rwishyiriyeho hampamvu abo twumva ngo ni ba Linkeni abitwa mu ba Mendez n'abandi oya ntabwo bishoboka nuko kanine kanimba biratangaje Paul Rusesabagina afite umugore afite abana babyaranye abantu bakwiye kwicara bakibaza ngo ariko kubera iki y'umwana kanine kanimba ari we washyizwe imbere iki ni ikibazo ari igisubizo nta kindi ni business hacurujwe yungukirwaho wenda nawe yabyungukiyemo papa Rusesabagina yabyaranye Karine Kanimba nande ntabwo ari byo ikindi abarota ko Rusesabagina ashobora kurekurwa n'igitutu cy'amahanga rwose basubiza amerwe mu isaha ibi turabibabwiye kandi tubihagazeho tubihagazeho niba ICC urukiko mpuzamahanga yiraye mu Burundi rucira imanza abantu niba ururimo kuburanisha Kabuga Felicien w'umunyarwanda kujya abanyamerika kujya abanyaburayi bumva yuko u Rwanda rutagomba kuburanisha Rusesabagina ubundi se kuki rutamuburanishije kuki ruriya rukiko rutamuburanishije byari ngombwa ko u Rwanda rukora akazi kayo kandi n'abatari Rusesabagina nk'uko bariya bose baje nk'uko bariya bose bafashwe n'abandi bamenye ko bazafatwa u Rwanda ntabwo ari agafuka imvugwa rimwe ntabwo Perezida Kagame ari perezida wo gufata uko ubonye ngo uri igihangange ntabwo ari byo ntabwo abanyarwanda ari abo gufatwa nk'aho hari abantu baciriritse bigeze aho ngaho abanyaburayi abanyamerika musabwa munategetswe nayo nanakurishije ngo mutegetswe kubaha abanyarwanda nk'uko abanyarwanda babuba ibyo kuza kudutera ubwoba byo kudukanga byo kumva ko ibi byose ni ingaruka z'ibyabaye murebera ndabwira mwebwe abanyamerika n'abanyaburayi
none uyu munsi u Rwanda rugeze aho rugeze kabone nubwo mwaba mwarabigizemo uruhare nibyo byari na ngombwa nahise rwasenyukaga mutareba hanyuma rurebere abaza gusenya ibyo mumaze kugeraho nirufata ingamba nirufata ibyemezo nirwubahiriza amategeko yabo hanyuma muhaguruke muhagarare ngo ya ntabwo ari byo ibyo turabyanze ku mugaragaro turabyanze banyamerika banyaburayi n'abandi mutwubahe tububahe umukuru w'igihugu n'umukuru w'igihugu perezida ni perezida ibyubahiro mufite mu bihugu byanyu no mu baturage banyu ni nabyo nyakubahwa perezida Kagame afite imbere y'abanyarwanda tubifurije kubaha abandi tubifurije kubona abanyarwanda mu ibiremwa byubahitse nk'uko namwe abanyarwanda tubabona mu ibiremwa byubahitse mubwire nabo banyarwanda baba mu bihugu byanyu birirwa batse umuriro birirwa bavuza induru birirwa babwijagura dore ko ngo muri ibyo bihugu byanyu bibacumbikiye ngo bavuge ibyo bashatse ntabwo u Rwanda ari Amerika ntabwo u Rwanda ari Ubufaransa ntabwo u Rwanda ari Afurika y'Epfo ntabwo u Rwanda ari Canada n'ibindi byose ababirirwa basakurizamo bakora amahano bashatse batukana bandagaza igihugu cyabo abayobozi bacyo umuryango nyarwanda ibyo ni mu bagumane ariko bigumi iyo ngiyi iwanyu twebwe abanyarwanda dukomeye ku muco wo kubungabunga guteza imbere kubaha no kubahisha igihugu cyacu n'ubuyobozi bwacyo burangajwe imbere na nyakubahwa perezida Paul Kagame mukomere cyane kandi muzagira umwaka mwiza 2023.